Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu Imana ibahe imigisha tugiye kumva ijambo ry'Imana ijambo rigiye gufasha imitima yacu cyane nanone kuko ni ijambo Imana ishyize ku mutima kandi numva rifashe umuntu wese uryumva n'abazaryumva nyuma bose umwami wacu Yesu tugushimiye ijambo ryawe tuguhaye ikaze mu mitima yacu turakwinze kugira ngo uvuge turakwinze kugira ngo utwigishe kandi sabiye buri wese wumvira ijambo n'abazaryumva kugira ngo barisobanukirwe kandi barishyire mu bikorwa kandi uhe imigisha utange imigisha ku muntu wese wumvira ijambo n'abazaryumva bose mu izina rya Yesu amen tugiye kumva ijambo y'Imana tubona hano mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya gatanu umurongo w'umunani Simoni Petero ngo abibone atyo yikubita imbere ya Yesu ati vaho ndi databuja kuko ndi umunyabyaha aya magambo ni amagambo yavuzwe na Simoni Petero nk'uko tubibonye nyuma yo kubona igitangaza kibaye igitangaza Yesu yaramaze gukora cyo gutuma haboneka amafi menshi cyane mu gihe aba ba Simoni bari barobye ijoro ryose babuze ifi n'imwe noneho Yesu ategeka ko RWINSHI uri muhengeri hanyuma haza amafi menshi ku buryo mu bwato bwenze kurengerwa aya magambo Petero yavuze aya magambo abivuye ku mutima ubundi Petero mu by'ukuri yari umuntu udahisha uko ateye ni yari umuntu utazi guhishahisha amarangamutima ye uko yumvaga ibintu niko yabivugaga ndetse byagombaga ashyira no mu bikorwa ibyo atekereza muzi araba yaciye amatwi araba yagize gute ibi byose byerekana ko Petero ari umuntu mbese open ukora ikintu cyangwa se uvuga ikintu uko abyumva adaciye hirya ara iyo Petero Simoni Petero amaze kubona igitangaza kibaye cy'amafi abonetse menshi cyane abonetse kuko Yesu akoze igitangaza nyine ngo abibone ubundi Simoni ngo yabone atyo yikubita imbere ya Yesu yikubita imbere ya Yesu deje urumva birekana ko ya Simoni Petero amaze kubona ko Yesu amaherezo atari umuntu ahubwo ageze imbere y'Imana kuko icyo byerekana ko Petero yabonye ko ageze imbere y'Imana ahubwo noneho bikomeye nuko yavuze ngo va aho ndi databuja kuko ndi umunyabyaha urumva aya magambo ntabwo yavuga yabwira umuntu usanzwe ahangaha Petero avuga ngo va aho ndi databuja ndabimenyesha yuko aya magambo yerekana yuko Petero yabuze uko abigenza yabona ukuntu yacika Yesu akagira gutya akaba arirukansa umuntu aramucitse yari kubikora ariko ntekereza ariko kuko bari mu bwato Petero ntabwo ntari kubigenza ko yari mu bwato ashaka uburyo yabigenza asanga nta yandi mahitamo kwiruka ntibyashoboka gusimbuka ubwato n'iyo nyanja n'iki asanga bitari bukunde ahubwo yagize akantu k'ubwenge aravuga ati gusimbuka ko singisimbutse ngo ntibyakunda
ndi mu mazi ndi mu bwato ndi mu mazi ntabigeza gute ntawe ndi mu mucikire none sindi bugenda aho gore noneho mwinyega aho gore ugenda kuko nge mbambikoza ariko nti ubwato nti bunkundiye kusimbuka gasimbuka ni ninyanja sinagisimbuka gute aravuga ati vahondi mwigisha vahondi ye simbonye ko ngenda vahondi ngewe ndi umunyabyaha urumva iri ni ijambo ryerekana ko Petero yamaze gutsindwa mu mutima we ahubwo agira ikintu cy'icyoba cy'icyoba cyinshi avuga ati mba mucitse mba nkunze ariko ntibiri bukunde ndi mu bwato ndi mu mazi ariko reka ahubwo mubwire ko yava imberenge ko ndi umunyabyaha ndi umunyabyaha sinkwiye kuba ndi imbere y'Imana sinkwiye kuba ndi mu maso y'Imana uko nteye uko niyize igihe Petero Simoni ntabwo nkwiye kuba ndi imbere y'Imana ndi mubi ndi umunyabyaha ubwo ibyaha yenda yayishinjaga ntabwo nabyinjiramo simbizi ariko byerekana ko yari abifite nuko aravuga ati vaho ndi databuja kuko ndi umunyabyaha aya magambo ni amagambo yerekana yuko Yesu uretse abantu babihaga kumupinga gusa ko bari banangiye Yesu ni Imana kuko Simoni ahangaha amagambo Simoni avuze ahangaha ni amagambo ari guhamya neza neza ko Simoni amaze kubona ko Yesu ari Imana buriya Simoni yahawe amaso yagize amaso abasha gusobanukirwa ko yageze imbere y'Imana ko ahagaze imbere y'Imana isumba byose Simoni Petero yahise asobanukirwa ahangaha ko yageze mu maso y'Imana noneho umutima umucira urubanza ubwoba bwinshi abura uko ahunga Yesu bamuhungira ko Yesu yabaga yarimaze nk'amugose n'ubundi uretse n'ubwato n'ayo mazi nteza ko Petero yabonaga Yesu yamuzengurutse ahubwo aba ati uretse kwisha amaboko y'Imana byandangiranye deja ndi imbere yayo ntabwo ndi buyicike urabona kuvuga ngo vaho ndi nabaza ko atahawe Imana asaba itegeka ngo va imbere yanjye vaho ndi ntabwo Petero afite ubushobozi bwo gutegeka Imana ngo nive imbere ye ahubwo ni ukuri kwa kundi umuntu abura icyo ya uko yabigenza agapfa kuvuga amagambo nyine ashingiye ku bwoba ariko ubwoba bumeze gutya ntabwo Yesu ajya bwumva Yesu yavuze ati uyu muntu agize ubwoba kuko yamaze kubona ko ndi Imana nako ni ikintu cyiza burya Imana ikunda umuntu uhindishije umushyitsi n'ijambo ryayo Imana ikunda umuntu utinya witinya Imana ikunda umuntu umenye nyine ko ari umuntu akabya ko Imana ari Imana Imana ikunda umuntu wemera ko ari umunyabyaha kuko ni ntambwe burya gukizwa ntushobora gukizwa utemera ko ari umunyabyaha intambwe ya mbere yo gukizwa ni ukubanza ukamenya ko ari umunyabyaha ukanabyemera noneho icyo gihe umaze kubibona gutyo uba utangi ubuteye intambwe yo gushaka uburyo noneho wabona umukiza cyangwa se wabona uko wabona ibyaha nta wundi ni Yesu nta wundi buriya intambwe ya mbere yo gukizwa ni ukwemera ko ari umunyabyaha iyo utabyemera iyo utemera ko ari umunyabyaha no gukizwa ntabwo bishoboka mwese bakizwa gute kandi ni umukiranutsi hakizwa abanyabyaha n'ubundi ntabwo bakizwa abakiranutsi nibyo Yesu yavuze ati ntabwo naje gushaka abazima ahubwo naje gushaka abarwayi kuko abarwayi nibo bakeneye muganga ntabwo wajya kwivuza utarwaye buro abanyabyaha nibo bakizwa kandi kugira ngo ukizwe ni ukwemera ko ari umunyabyaha mu by'ukuri kandi biri kavuga ko bose bakoze ibyaha mu by'ukuri rero umuntu akwiye kwemera ko ari umunyabyaha kugira ngo akizwe ntabwo ushobora gukizwa utemera ko ari umunyabyaha ntabwo ushobora gukizwa warinangiye wumva ko uri umukiranutsi satani yamaze gushyira mu mwanya wo kumva ko uri umukiranutsi kandi ukiri umunyabyaha aba yakubajije ko ntabwo wihijwe gukizwa rero ni ukwemera ko ari umunyabyaha none ugasaba Imana imbabazi rero mu gusoza aya magambo hano hepfo ndumva nshaka kubagira icyo mpavuga ntabwo ndibusome aya magambo yose akurikiyeho ariko ndashaka kuvuga nk'aho Yesu yavuze ngo witinya
Uyasabira Simoni ati witinya uhereye none uzajya uroba abantu. Yesu amaze kubona Petero ngo nagize ubwoba arambwira ati witinya. Ijambo witinya ni ijambo ribwirwa umuntu wagize ubwoba, kandi ijambo witinya ni ijambo rivugwa n'umuntu ufite ubushobozi bwo kuba yakuvana mu kibazo. Umuntu akubwira ati witinya ni umuntu uba avuga ati ubwo nkugezeho ntacyo kibaye, ngiye gutabara, ngiye kurwanirira, naje mfite imbaraga zihagije, mfite ubushobozi. Witinya, umuntu ugutinyura ni umuntu ufite ububasha ku kibazo cyawe. Ntabwo yabwira umuntu ngo witinya kandi nawe ntacyo ushoboye. Impamvu Yesu yavuze ngo witinya ni uko avuga ati Petero amaze kwemera kubona ko ari umunyabyaha, agize ubwoba, abuze aho amuhungira. None ikintu cya mbere agomba kumubwira ni ukuvuga ngo witinya, ni ukuvuga ngo wigira ubwoba, humura, ntabwo kibaye. Witinya, wikomeza kugira ubwoba. Witinya, nawe ubonye ko wagize ubwoba koko kubera ibyaha ufite, ariko witinya. Uri kumwe na Yesu w'inyembabazi, witinya. Uri kumwe n'Imana y'inyembabazi, witinya, kuko nawe ubonye ko watsinzwe mu mutima. Witinya kuko ngiye kuguha imbabazi, witinya. Yesu amubwira ati witinya. Burya ikintu cya mbere Yesu ajya akora, njye nkunda Yesu cyane, n'abandi kandi muramukunda, nzi ko mukunda muri benshi. Nkunda ko Yesu ahumuriza abantu. Urumva guhumuriza umunyabyaha, umuntu avuze ati yumva imbere genda umunyabyaha, Yesu ati witinya. Urumva ngo Yesu ajya akora ibintu bitandukanye n'iby'umuntu wundi yagakoze. Ubundi umuntu amaze kuba akora umunyabyaha imbere yawe, umuntu amaze kwemera ko yagukoshereje, urumva ko ataba akabaye, ahubwo ntubonye ingingo ahubwo yamukubita hasi. Ariko Yesu aho kugira ngo ashingire ku ngingo yaheraho kugira ngo avuge ati ubwo yemeye ko umunyabyaha rero ubwo ngubwo hama ngiye kukwereka kuko warakosheje, uri umunyabyaha. Ariko Yesu avuga ati witinya. Aho Yesu akavuze ati wakoze ibyaha koko, ariko njyewe Yesu uko nteye, icya mbere ni uguhumuriza, ntacyo kibaye, humura. Ibyaha wakoze ntacyo kibaye, humura, ntacyo ngutwara rwose. Ndetse ati guhera uyu munsi, urumva, guhera uyu munsi uzajya uroba abantu. Nawe mubivure amagambo Yesu yashubije Petero. Yesu abwira Petero ati witinya, uhereye none uzajya uroba abantu. Uzi ko angahe Yesu mbona ikintu yasimbutsemo? Yesu yahumurije Petero ati ndabona wagize ubwoba koko, wabuze aho kwirwa, wabuze aho umwungira, urabona nakugose hose, wagize ubwoba kubera ibyaha ufite koko. Ariko witinya, humura, banza utuze, tuza, humura, witinya, wigira ubwoba. Niki kintu mbese Yesu yakoze cya mbere. Ikindi Yesu yakurikije yamubwiye ngo uhereye none uzajya uroba abantu. Ntabwo ndi kubona Yesu yavuze ngo nkubabariye ibyaha byawe, ahubwo Yesu yavuze amagambo yerekana ko imbabazi zabonetse, ahubwo aha Petero inshingano z'umurimo w'Imana. Yesu ashimwe. Yesu ati witinya, aho akurikizaho ngo uhereye none uzajya uroba abantu. Mu yandi magambo Yesu ahumurije Petero ahitamo n'inshingano ahubwo z'umurimo w'Imana. Hagati yo kubwira Petero ngo ye gutinya no kumuha inshingano z'umurimo w'Imana, hagati harimo imbabazi z'Imana. Yesu iyo aguhaye aguha byose. Yesu niho akabwiye Petero ati imbabazi zo naziguhaye rwose, witinya, naguhaye imbabazi, nakubabariye, ahubwo ugiye kugira aba bantu guhera uyu munsi.
ariko noneho nkurikije uko ijambo ryanditse hano igihe cya mbere cyihutirwa Yesu yakoze ni uguhumuriza Petero kugira ngo ubwoba banze bushire. Iyo ntekereza ko ubwoba bwa Petero bumaze gushira amaze kumva igihunga gishize ibijyanye n'imbabazi byabaye muri communication spirituelle byabaye Yesu yabikoze mu mwuka. Icyo yavuze ni ukuvuga ngo witinya, ariko imbabazi Yesu azahaye Petero mu buryo bw'umwuka na Petero azakira mu buryo bw'umwuka, none Yesu ahita amushinga ahubwo umurimo w'Imana. Ni ukuvuga ngo burya igihe Yesu avuga ariko n'igihe akorana natwe mu buryo bw'umwuka. Petero icyo yabwiwe ni ukudatinya ngo witinya. Ariko ibi bijyanye n'imbabazi Yesu yazikominitse muri Petero atavuze, ahubwo ahita amubwira ati noneho guhera uyu munsi uzagira uba abantu. Ndagira ngo mbabwire ukuntu Yesu ari mwiza. Rero Yesu avanye umuntu w'umunyabyaha nka Petero muri pozisiyo y'ibyaha y'umunyabyaha, ako kanya amuhaye n'imbabazi, ako kanya amushyize mu murimo w'Imana, ako kanya namutumye. Namwe mvuga ngo Yesu yakoze icyarimwe, mundebe umutima wa Yesu ukuntu ari umutima mwiza. Mukunde Yesu mwese, Yesu ni mwiza, Yesu ntabwo yita ku bubi bwacu, Yesu ntabwo yita ku bubi bwa Petero. Petero rwose ibyaha ufite byakurenze. Icyo mwese ni uko nkwabariye gusa ngaho, akira imbabazi gusa, ariko tawe ugiye mu rugo nta mafi yawe. Oya, aho Yesu yavuze ati witinya, none mu by'umwuka amerika ko namubabariye, hanyuma aravuga ati kandi ndagutumye jya mu murimo uhereye nonaha. Yesu wacu ni Yesu waje kuguha imbabazi ku byaha byawe, kandi amaze no kuguhumuriza. Ibyo byombi yamara kubikora kandi akagushyira mu murimo, ako kandi ugatangira umurimo w'Imana. Yesu ashimwe. Yesu ntabwo yatanga imyaka 4 yo kumenyerezwa byanze bikunze. Yesu ntabwo abanza gutanga amabwiriza adasanzwe, ahubwo turabona ko Yesu yakubabariye, ashobora guhita gushyira mu murimo ako kanya. Kuko yambwira ati witinya uhereye none, ntabwo ari uhereye ejo. Yambwira ati witinya, ndanakubabariye humura rwose, ibyaha byawe byose ndabikubabariye, kandi uhereye none uzagira uba abantu. Uhereye igihe ki? Uhereye none. Ntawe Yesu yavuze ati ubanze ugiye mu bafarisayo bamaze baguhe bagubwire gufata mu mutwe by'amategeko, ubanze ujye mu banditsi babanze baguhugure bakuvane ibyo mu mutwe, uvanemo ibintu bikurimo bigupakiyemo. Yesu yavuze ati witinya, wagize ubwoba, witinye rwose ndagutinyuye humura, ntongere kugira ubwoba imbere yanjye, umenye ko uri imbere w'umunyembabazi. Witinya humura, ntacyo kibaye, ntacyuba, ndi Yesu umunyembabazi, ntacyo kibaye rwose. Hanyuma umutima mu buryo bw'umwuka Yesu amuha n'imbabazi, azaha Petero imbabazi ku byaha bye. Ako kanya Yesu ahita avuga ati uhereye none rero turamaze kubabarirwa, n'igihunga rero tutanakivanyeho, ntacyo kibaye rwose, urabona ko ntacyo kibaye, urabona ntacyo kibaye, ntacyo, none ndanakubabariye. Hanyuma rero tangira umurimo w'Imana, uhereye none uzajya uroba abantu. Aho kuroba amafi ugiye kuroba abantu, va mu mafi jya mu bantu, va mu mafi jya mu bantu. Iyo umuntu amaze kubabarirwa ibyaha ashobora no guhabwa inshingano z'umurimo w'Imana. Tugiye gusenga Imana. Aha ngaha aya magambo yamfashije cyane. Petero ati vaho ndi databuja kuko ndi umunyabyaha. Yesu ati witinya uhereye none uzajya uroba abantu. Mwumve aya magambo, aya magambo uyegeranije ni amagambo ushatse gukora analize mu buryo bw'abantu bonyine biba gusesengura ibintu mu bwenge, ni amagambo ahabanye. Petero mu kwemera ko ari umunyabyaha ati vaho ndi rwose, ngendemera ko ndi umunyabyaha, vaho ndi kuko ndi umunyabyaha. Yesu ati witinya uhereye none uzajya uroba abantu. Urumva Yesu, umutima wa Yesu ni umutima mwiza cyane ku buryo asubiza ibintu bihamye n'ibyo umuntu yanavuze.
Peter ati genda umunyabyaha hafa hondi yesa ati witinya ahubwo guhera uyu munsi uzagirwa abantu. Iri jambo ni ijambo ryafashije cyane mwene data, nawe nduba nkwivuza ko nawe ryagufasha. Umuntu ati vaho ndi umunyabyaha yesa ati witinya ahubwo uhera uyu munsi uzagirwa abantu. Yesu ni umunyembabazi. Yesu ntabwo yita ku bubi bwacu, yagushatse, yaguhisemo, yagufite muri gahunda. Hari ibyo yirengagiza. Hari umwe twaganiriye mu minsi ishize arambwira ati Dawidi yakoraga ibyaha Imana ntinabyiteho. Dawidi agakora ibyaha ndetse abantu n'abapagani badakora ariko Imana ntibyiteho. Ntabwo uvuze ko Imana itita ku byaha, ntabwo uvuze ko Imana ititaye ku byaha bya Dawidi. Ariko mu buryo bwuganiriye baba bati mba Dawidi Imana yakoraga Dawidi ku buryo n'ibyaha Dawidi yakoraga Imana itabyitagaho kenshi. Ariko mu by'ukuri mu buryo bw'ijambo ry'Imana ntabwo navuga gutyo, kuko Dawidi yagiye ahanwa yakoze ibyaha, ariko urukundo Imana ikunda Dawidi rwagiye rwigaragaza mu buryo butandukanye, kuko amakosa Dawidi yakoraga na faveri cyangwa se n'icyizere Imana yamugiriye kwiza n'ubu ngubu ntabihuriye. Aha naho na Petero nawe ni nk'uko ati vaho ndi databuja, kuko ndi umunyabyaha. Yesu ati witinya ahubwo uhereye none uzajya uroba abantu. Urumva bijya kumera n'ibya Dawidi, kuko Petero yemera ko umunyabyaha rwose ati va naho ndi rwose. Yesu ati oya, ahubwo witinya uhereye none uzajya uroba abantu. Yesu ni mwiza, mukunde. Yesu ni umunyembabazi, kandi Yesu wamugeze imbere ubu ni umunyamugisha. Kandi Yesu yiteguye guha imbabazi ku byaha byose ufite. Kandi Yesu mu by'ukuri yakubabariye nta nzika agira. Kandi Yesu yakubabariye agushyira mu murimo, araguha inshingano. Yesu afite urukundo rudafite ruhuriye n'uko duteye twebwe. Mukunde Yesu, mumunambeho, ntabwo muzabyicuza, ahubwo muzasanga nta kintu cyiza nko kuba Yesu adukunda, nta kintu cyiza nko kuba Yesu yatwitangiye akadupfira, nta kintu cyiza nko kuba Yesu ari umunyembabazi. Yesu mumukunde rwose, ni mwiza, ni uw'igikundiro, kandi akwiye gukundwa no kubahwa. Reka dusenge Imana. Mwami, tugushimiye ijambo ryawe. Petero ati vaho ndi databuja, kuko ndi umunyabyaha. Nawe uti witinya uhereye none ugiye kuba umurobyi w'abantu. Mwami Yesu, ijambo ndakwinze kugira ngo risobanure abantu wumve ukuntu urukundo dukunda ruhabanye cyane n'uko duteye. Uri mwiza Yesu, ndashaka ineza yawe n'urukundo rwawe ubyereka abantu bose, abatakuzi bakabimenya nabo. Kuyo twese tugukunde kuko uri w'igikundiro, uri gukundwa. Byamaje mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe imigisha mwese mu izina rya Yesu, amen. Yesu niwe nshuti yawe.